Naho ndakora video umuntu ari kundeba, that's so bizarre. Nyiriwe muraho murakaza neza kuri NENE Rwanda nk'ibisanzwe n'umukobwa wanyu Nene. Ni uri mushyashya ndakwakiriye kandi ndagushishikariza kugenda kureba izindi video ziri kuri uru rubuga, ntago uzaburamo ikintu kimwe cya tubiri cya tutatu wakuramo. Hano tuganira ku tuntu n'utundi, ubuzima bwo mu mutwe, imibereho, imibanire, urebye n'ibindi byose mwakwifuza twabiganiraho. Ni uri musangwa rero nawe ni karibu, urakoze kuba wongeye kugaruka. Ndagushimiye. Iyi video rero ni muireba mukagera ku musozo mukabona mwayikunze, muze ku likinga, musubscribinge, musharinge, mushiro comment, ndumva ari ibyo. Hanyuma hano ibintu tuganira, uyu munsi ibintu tugiye kuganira, ndabibutsa yuko ngewe hano ndaza nkavuga ibintu uko mbyumva cyangwa sharing experience yanjye. Wowe wabishaka kubifata nk'inama, washaka kubifata nkagenda gusetsa, wabishaka kinjana bigasohokera hano, nago aba ari itegeko yuko wabikurikiza. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku bintu ngiye ku giti cyanjye numva ari ngombwa yuko wakora mu byumweru bibiri bya mbere ugeze muri Canada. Impamvu ibi bintu nabihisemo nuko ngewe nagize Imana hano mpasanga abantu bamfashije kugenda mbicamo, kandi nyuma naje kubona ko byamfashije kuko nagiye mura n'abantu baje muri Canada nta muntu numwe bahazi, ukabona bari lost, ukabona nago bazi ibyo barimo, cyangwa ukabona batakaje igihe kinini gukora ibintu bakagombye kuba barakoze mbere kugira ngo biborohereze ubuzima muri Canada. Ikindi kandi tuno tuntu iyo dukoze rugikubita nyine ukigera hano bituma settlement cyangwa kugira ngo ugafatishe muri Canada byihuse, mbese bitabigufungurira izindi nzira nyinshi zo kugira ngo ubuzima nyine bushyashya ujemo ubutangire vuba vuba, the sooner the better. So kugira ngo tugende ku murongo ho gato, reka duhere ukigera ku kibuga cy'indege. Iyo ugeze ku kibuga cy'indege, ahantu hambere ugera ni ahantu hajyanye n'amadwane, aho deklara ibintu uzanye. So maybe inyuma nzakora indi video, hari ibibazo byinshi bakubaza iyo ukigera ku kibuga cy'indege, kandi hari ibibazo usubiza nawe bakatagusubiza iwanyu bakaba. So iyo ni indi video tuzakora ku ruhande. Urakomeza rero ukagera ku biro twavuga ko ari ibiro bya immigration. Ahangaho iyo uhageze rero uba wavuye mu Rwanda ufite visa muri passport yawe. Ariko iyo ugeze hano ntago iyo visa ibihagije, kuko ufite iyo visa gusa ntago wava muri Canada ngo wongere bigarukemo. Bivuze ko niba waje nk'umunyeshuri ugomba kugeraho ngo kuri aeroport bakaguprintingira igipapuro cya study permit. Niba waje nk'umuntu uje gukora nabwo baguha work permit. Hanyuma iyo uje mu PR nyine uba uri mu resident permanent, nabwo haba ari igipapuro uba ufite, kuko ikarita yawe nyayo iba izaza nyuma. So ako kantu ni akantu kandi ngomba gukora ukiri ku kibuga cy'indege kugira ngo uzabashe kuba wazasubira iwanyu cyangwa wabasha gutravelinga nyuma yaho. Ku mwanya wa kabiri, ikintu ugomba gushaka cyitwa SIN number, social insurance number. So iyo ngiyo bimeze nka identity yawe mu by'ukuri muri Canada, ni ikintu gikomeye cyane kandi ugomba kukibika neza ko aba ari ibanga. Wagisangiza umuntu waguhaye akazi uri sure ko atari scam, kandi kuko umuntu amenye nimero yawe ashobora gufata amadeni mu izina ryawe, mbese ashobora kugutwarira ubuzima bwawe bwose akaba arabwishe. So ugomba kuba careful kuri iyo number. Ahantu wayikura rero ujya kuri Service Canada ikwegereye, ariko niba ugize Imana ukagera muri Canada hakiri kare, ibiro bya bisaba ko uhagera nyine mu masaha y'akazi, ariko akenshi turabizi ko iyo uvuye hanze ya Canada flight yawe akenshi igera hano nijoro. So iyo wageze mu masaha y'akazi, iyo SIN number nayo ushobora kwishakira kuri aeroport, ariko umunaniro uba ufite n'ivarize n'ibyo byose ntago uba uri butekereze gushaka iyo SIN number. Ni akantu gusa nakubwiraga niba ufite uwo mwanya, ariko nyuma yaho umaze kuryama iminsi ibiri ubwonko bwawe bwasubiye ku gihe, ugenda kuri Service Canada ugashaka iyo SIN number. Ikindi kintu SIN number igufasha nuko igufasha gufungura bank account, ikagufasha kubona andi ma benefit ya gouvernement cyangwa kudeklara taxe cyangwa n'ibindi bintu byinshi bijyanye na gouvernement. So ibisabwa kugira ngo ubone iyo SIN number rero bigusaba ya passport yawe na immigration document.
ubwo iyo immigration document niyo yaba ari ya study permit cyangwa work permit cyangwa ya PR. Hanyuma ku munyeshuri rero waje ugomba kwibuka yuko iyo SIN number yawe iba expire. So ni ukuvuga ngo niba waje kwiga porogaramu y'imyaka 2 cyangwa umwaka umwe, iyo SIN number yawe iyo uwo mwaka ushize nayo itiba expire. Bivuze ko niba udeciding kuguma muri Canada cyangwa kongeza imyaka y'amashuri ugiye kwiga, ugomba kwibuka yuko iyo SIN number yawe ugomba kugenda none ukayishyira update. Ku mwanya wa 3 rero, iyo ugeze muri Canada uba ukeneye gucommunicatinga n'abantu. Uba ukeneye gucommunicatinga n'abantu wasize iwanyu, tuvuge famille yawe, kuba bati nagezeyo bimeze gute na gute. Noneho n'aha ngaha izindi activities zose ukeneye communication. Icyambere internet ushobora kuba ahantu tuye nta internet ihari, ariko hari public library. Iyo ukiri ushyashya hano aba ari inshuti yawe, kuko baba bafite computer na internet z'ubuntu, internet y'ubuntu. Buri ndi kuvugishwa cyane. Ya telefone yawe wavanye mu Rwanda ifata wifi, urayiconnecta ukaba wavugana n'abantu biwanyu, ukajya kuri internet ugakora research. Nkira aho ngaho ndagira nkubwire ko Google search niyo agomba kuba best friend wawe iyo ukigera muri Canada. Ndabizi abantu benshi twumva dufite uburere bwo gusearchinga cyangwa utabishaka, ariko tangira ubyitoze n'ubu ngubu niba uzi ko ugiye kuza, kuko ibintu byinshi n'abandi bantu badasanzwe bazi, Google niwe best friend wawe, niwe ugusobanurira ibintu byose, how to do this, how to do that. Niba ubaza ati store hafi yanjye cyangwa iki, so ko nakambe. Akandi kakabiri nyine computer, niba ushaka gufilinga ama forms n'ibiki nabwo ubwo iyo public library yagufasha. Niba uri umunyeshuri nabwo ariko nyine izo research ushobora kuza kuzikora ku ishuri ryanyu, ariko niba waje na famille bisanzwe utaje nk'umunyeshuri, ubwo iyo library niyo yagufasha. Hanyuma iyo ufite ziriya telefone nyine za smartphone nyine atari konka cyangwa za telefone sinibuka ukuntu zitwa zinshinwa cyane, uyishizemo SIM card hano ntabwo bikora. Ariko niba iyi smartphone isanzwe Samsung n'ibiki, ushiramo SIM card ya hano ukaba wabasha kwandika n'ibiki. Ushobora rero kugenda ugacuzinga plan niba ushaka kugura indi telefone cyangwa ushaka komeza kugura gukoresha iyo yawe ufite, ni ugushiramo SIM card. Ubwo wa searchinga muri province wagiyemo ukareba company iri affordable kuri wowe bitewe n'ibyo ushaka, niba ukeneye data, niba utazikeneye n'ibindi nk'ibyo. Ku mwanya wa 3 ni ugufungura bank account. Ni ikintu cyangombwa cyane, kuko hano ibintu hafi ya byose bikorerwa kuri bank. Minerval, kugura ibintu, mbese ni ugomba kufungura bank account. Hanyuma ugasearchinga nanone ukareba bank ubona ifite utuntu turi buze kugufasha. Hari bank nka TD na Scotia Bank, baba bafite utu package cyangwa utu option, baba bagabanyije ibiciro ku bantu aba immigrant bashyashya n'abanyeshuri. So ibyo byose nyine wakora research ukareba, hari igihe baba bagwaye ukuntu ushobora gufungura konte ku buntu, bagatangira kugucharginga hashize igihe kingana gutya, cyangwa nyine bajya baduha utuntu twinshi turi buze kugufasha nk'umuntu ukiza hano. Hanyuma byaba byiza ko uhita ushaka na credit card. Njyewe ikosa nakoze ntago nigeze nshaka credit card, kandi hano credit card ntago ushobora kugura inzu, mbese ugomba gutangira gushaka ukuntu wubaka amanota credit score yawe. So the soon ushoboye gushaka credit card, hita utangira kuyishaka, kuko hari n'igihe ushaka kurentinga ugasanga bagiye kureba niba credit yawe yifashe neza cyangwa niba utajya wishyura uri umwambuzi. Ikindi kintu cyangombwa rero ugomba gukora ni ugushakisha ama organisation afasha aba immigrant. Muri province zitandukanye haba hari ama organisation menshi, kandi guverinoma iba yatanze amafaranga muri ayo ma organisation kugira ngo afashe abantu bashyashya muri Canada gusetulinga. Nabo barabizi nyine ko ubuje mu gihugu gishyashya utaza aho biva naho bijya, so making sure yuko utaking advantage y'ibyo bintu bihari biri bugufashe ku buntu. Haba hari abantu babyigiye babizi, abenshi nabo usanga baraje muri Canada ari aba immigrants, so baba bafite nabo experience yabo iri personnel
bashobora gusharingana nawe yagufasha. Abo bantu rero tuvuge niba waje na famiye yawe bashobora kugufasha kubona amashuri meza ku bana bawe anabegereye. Nabo baba bafite iyo service yaho ushobora kubona internet y'ubuntu na computer. Hari n'igihe baguha computer y'ubuntu ukayijyana bitewe na eligibility yawe. Ikindi kintu bashobora kugufasha, bagufasha kubona akazi no kuguha amaformation atuma ugira ubumenyi bujyanye n'ibyo Canada yifuza. Bagufasha gukora CV yawe, kuko mu by'ukuri ukuntu dukora CV ntago ibiri ku rwego rujyanye na hano. Ikindi kintu bashobora kugufasha nuko hari igihe bajya organizinga job fairs, sinzi ukuntu yazita mu Kinyarwanda, ariko naho baba bahurije abantu batanga akazi benshi, ku buryo ushobora kugenda muri iyo room ugasanga harimo abakoresha nka 20. Rero niba witwaye neza ntago wava aho ngaho utabonye akazi. Ikindi nuko abo bakoresha baba baje aho ngaho bazi exactement yuko baje guhayaringa abantu bashyashya muri Canada. Bivuze yuko standard bagenderaho muri interview bakorera iwabo baba bazigabanyijeho gatoya, kuko hari ukuntu baba banakoranye na gouvernement bababwira yuko at least ku mwaka mugomba guhayaringa abantu abanaba bangahe baba newcomers. So iyo bari opportunity nziza cyane utagomba kwirengagiza. Abantu benshi bagira ubunebwe bwo kujyayo, so ako ni akantu keza nashatse kubabwira ko ngewe ku giti cyanjye akazi ka mbere nakoze nari nakabonye kubera ko zino organization zari zamfashije. Aho hano nari nagiye kuhashaka akazi ku giti cyanjye, ntibamamagara ntibanyitaho, niba na CV yanjye barayijugunye simbizi, ariko igihe iyo organization yamfashije nibwo nese mbona akazi kanjye ka mbere. So ako ni akantu keza ugomba kugenda gutekinga advantage yako. Akandi kantu keza nuko iyo organization hari igihe baguha, kuko transport hano ntago ari ibintu byoroshye, ariko hari n'igihe baguha bus pass y'ubuntu. Ngiye nkiza ndumva baraduhaye bus pass nk'iy'amezi 6 cyangwa umwaka. So ako nako ni akantu keza ukeneye. Ikindi uhahurira n'abandi bantu benshi nabo muhuje ibibazo, ukaba wagerayo n'inshuti, dore ko kubona inshuti hano nabyo ari urundi rugendo rukomeye. Ikindi kintu ugomba gushaka ukigera hano no kugenda gushaka ubwisungane mu kwivuza. So ahangaha ntago nahita mvuga neza detail kuri byo, kuko health insurance ibitandukanye kuri buri province. Hari province usanga health insurance yabo ikavaringa ibintu byinshi kurusha iyindi. Hari aho usanga ugomba kwishyura make, ahandi bagati niba winjiza amafaranga kuva kugeza ahangaha turaguha iy'ubuntu n'ibindi nk'ibyo. Ariko iyo ugiye kuri zino organization nakubwiye baragufasha gusetoringa ukamenya inzira uri bucemo. Hanyuma ku banyeshuri akenshi usanga ku ishuri ryanyu babaha health insurance y'ubuntu, so bayita ubuntu, ariko iyo urebye muri Minerval wishyuye uba warabyishyuyemo. So nawe uragenda niba uri umu international student, haba hari departement yitwa international student ku ishuri ryawe. Make sure yuko ugenda aho ngaho ukaganira n'uwo muntu, kuko nawe azaguha tip nyinshi cyane, ari naho azakubwira ibyo bakavaringa n'ibyo batakavaringa, akakubwira na next step wafata. Ikindi kintu rero ni ikijyanye na accommodation. Ni ukuvuga ngo hari igihe uba waje udafite ahantu uri bube, udafite umuryango uri bukwakire n'ibiki byose. Hari ibihugu bimwe na bimwe, ariko ntago nzi niba abantu bavuye mu Rwanda nabo babikora, ariko nko ku banyeshuri hari igihe usanga bafite aba homestay or ibintu nk'ibyo. Aho hari famille yo muri Canada, hari ahantu biyandikisha ku buryo bazajya bakira aba international student, ariko mba mbona byarakozwe cyane hagati ya gouvernement ya Canada na akenshi abari nk'abashinwa babikora. So nayo ni ikintu wakora. Hari option yuko wasearching ukareba niba hari homestay family yaza kukwakira, but aho kugira ngo uze muri hotel zirahenda. So wakora booking kuri Airbnb ukareba iri hafi y'ishuri ryawe mu gihe utarabona aho uba. Hari n'amashuri abafite ama campus, hari ahantu ushobora kuza kujya utura. Ariko niba ari na family uje nka PR n'ibiki udafite family ukwakire, waba uri muri Airbnb mu gihe uri gushaka appartement iri affordable wafata. Aho wakura appartement rero nyine ni online. Ushobora kujya kuri Kijiji, ushobora kujya kuri Facebook Market, ushobora kujya kuri
Craigslist. Hanyuma ayo makuru ushobora no kuyakura nyine handi muri aya ma organisation nakubwiraga. Ushobora kugenda ku ishuri, hari igihe baba bamanitse ibintu, yenda hari umuntu uri gushaka roommate n'ibindi bintu nk'ibyo. Mbese connection n'abantu niyo izagufasha kuba wabasha kubona appartement iri affordable, kandi ukibuka ko ugomba kubanza kuyisura ukareba, ukajyana n'umuntu umenyereye ibintu bya hano, niba hari umuntu muziranye ku buryo hari utuntu tip n'uduki yagenda realizinga ko iyo uri mushyashya hari ibintu ubona ukabona ntabwo ari ngombwa, kandi we akaba ari ibyangombwa akaba yagufasha. Kubona akazi, gushaka akazi, ni ukuvuga ngo waza uri umunyeshuri, waza ari PR, obviously uba ukeneye akazi. So aho wakura akazi online ni kujya kuri website Indeed, ukajya kuri LinkedIn, cyangwa ukajya nanone kuri za job fairs nari navuze. Hari izindi ziba zitateguwe na ya ma organisation, ariko ahantu hose wumva ko hari job fair, genda uhashake akazi. Iyi nisije, niba hari n'ibindi bintu byose utashatse kwitaho, iyi ngiyi ugomba kuyitaho. Transport ni ikintu cyangombwa. Ikintu cya mbere ugomba gukora ni ugudownloadinga Google Map. Uko Google Map, hano iyo ushaka kujya ahantu ntabwo uvuga uti ngiye ahantu hitwa ku Gisimenti ngo urabwira shoferi ati uze kunsiga ku Gisimenti. Reka haba havuze ati adresse yenda ni 885 Sumbaze Blanchard. Udafite Google Map nta munsi n'umwe uzamenya ngo aho hantu ni hehe. So iyo downloadinze Google Map ushyiramo adresse y'ahantu ushaka, bakakwereka option y'amabus, ati uyu aha hantu bus nimero iyi ni ihahagarara. Iyo bus iraza guhagarara izi saha n'ibiki byose, iyo detail naho ngaho wayikura. Hanyuma hari n'indi application ngewe ikunda kumfasha, so nawe nakugira inama yo kuyifata, ni app ya transit. So nka hano iwacu yitwa BC Transit. So iyo downloadinze bakwereka bus zose n'amasaha ziri bugendere. So nako nakantu keza kagufasha kumenya schedule. Nta kintu kinko kujya ufite gahunda ya saa 4 ukava iwanyu saa 3:30, hanyuma wawe ugiye kugera ku cyapa gutwe tubona bus iragusize. Niba ufate bus ebyiri iyo ngiye kabigusize, ntuvuga ngo nikurikirira gusiga, bivuze ko ushobora gukererwa iminota igera kuri 30 cyangwa irenga. So kumenya schedule, ukamenya ngo bus iraza kugenda saa ngapi, ni akantu kangombwa. So iyo app ngewe iramfasha, so nawe nakugira inama yo kuba wayifata. Akenshi niba uri student muri Minerval wishyuye haba harimo na bus pass, bivuze yuko ugomba kugenda ku ishuri ukagenda muri iyo departement bakaguhereza bus pass yawe ibiriho ifoto n'amazina yawe. So ntago baba bayikoze nka bus pass, aba ari nka student ID, ariko iyo student ID ifite na option yuko ariyo bus pass yawe cyangwa ariyo tike yawe ya bus. Ikindi kintu ni ukujoininga ama-community. Ni ukuvuga ngo usanga hari community ngo y'Abahinde, hari community y'Abashinwa, so hari na community y'Abanyarwanda ndakeka muri buri province. So byaba byiza ushatse iyo community y'Abanyarwanda kuko uhurirayo n'abandi Banyarwanda nabo baje mbere yawe cyangwa nabo bakiri bashyashya nkawe, bakaba bagufasha. Hariho community y'Abanyafrika, yo abari nini cyane, ibirimo Abanyafrika benshi, yo kabisa ukuramo utuntu twinshi twangombwa ko n'igihe urirayo n'abantu yenda bafite amazu bakaba bafite basement, ku buryo yakubwira ati uzaze ushyire muri basement yanjye, uzajya unyishyura yenda amafaranga, akaguha udufaranga, akaguca udufaranga duke nyine kuko azi ko uri Umunyafrika mugenzi we, azi ko ari gushyira itafari mu kugufasha. Ashobora kuba afite intebe ashaka kujugunya atagikoresha, akubwira ati njye mfite intebe uzaze nyiguhe. Ashobora kuba afite computer adakoresha akayiguha, telefone. So mu community nkayo ngayo ukuramo abantu bari buze kuguha utuntu tw'ubuntu cyangwa bakatukugurishaho kuri make. Mbere yuko nsoza rero ndagira ngo mbahe bonus tips. Utu bonus natwo nyine ni kwa kundi ni inama ushatse wayifata, washaka ntuyifate. Tip ya mbere, niba uje muri winter
making sure yuko ugura inkweto zijyanye na winter. Impamvu mvuze kuri winter nuko iyo ari mu gihe cy'izuba cyangwa ari imvura ushobora kubyihanganira, ariko muri winter wambaye inkweto zitajyanye na winter uragwa uravunika kandi aba ari accident ikomeye cyane, ushobora no gupfa. So make sure yuko uguze inkweto zifite ibintu bimeze nk'amenyo, ntufate inkweto zinyerera, please please please. Ikindi hari igihe nka mu gitondo uba utarabimenyera ukabona nta neje yaguye, ariko haba hari ibyo nakwita nka verglas, cyangwa haba ari ukuntu amazi aba yaje noneho akazimbeho bigahita biba barafu. Rero ntabwo bipfa kugaragara, ariko iyo ukandagiye nyine uratanyuka. So make sure yuko uguze inkweto bizijyanye nabyo, n'amakoti n'ibintu bijyanye no kwifubika, ukamenya neza ukuntu ugomba kuleyaringa. Nabyo ni video yenda tuzakora ubutaha, aho tuzerekana neza ukuntu ugomba kwambarira imbeho, kuko hakuna mchezo. Akandi gatipu ka kabiri rero ni ugutembera ukigira inzererezi. Urumva iyo ukigera na kenshi ntabwo ufite ibintu byinshi byo gukora nko muri icyo cyumweru cya mbere, so kugira ngo ujye wirirwa wicaye nta kintu uri gukora, zerera, hera ahantu utuye, quartier yizerera, uce hano ukate, umenye ngo store iri hafi yanjye yitwa gutya, iri hano na hano, yenda ibitaro biri hafi yanjye ni bihe, ya library navugaga iri hafi yanjye ni yihe, utuntu nk'utwo ku buryo umenya neza quartier yawe ukuntu yifasha. Iyo ukiza mu by'ukuri ntabwo ufite amafaranga menshi yo gusesagura. So muri ubwo buryo rero njyewe nkiza najya kugurira muri thrift store. Ni ukuvuga ngo abari ya ma store, hari video nigeze gukora y'akazi ka mbere nabonye kari kuri Value Village. So ni nka store nkizo baba bagurisha ibintu biri used. So hari Value Village, hari Salvation Army, hari Saint Vincent de Paul, izo nizo nzi hano, ako buri province baba bafite utundi tuntu, hari na Win. So make sure yuko uzajya ujya gushopinga muri aho hantu mu gihe utarabona amafaranga, kuko ushobora kubona ibintu bya qualité kandi ku giciro kiri affordable, kuko ntago waba ufite udufaranga dukeya, ibintu birahenda hano ntago ari imikino. So ugomba kumakinga sure yuko ugenda usavinga ku mafaranga, kuko ubukene bushobora kugukubita ugahita usubira iwanyu. So niba ari izo ntebe, niba ari iyo myenda, niba ari ibiki, genda visitinge ayo ma thrift store, then ube wakuramo utuntu twiza ku mafaranga meza. Usibye n'ithe thrift store nyine ziri aho ngaho, ahandi hantu wakura utuntu duhendutse nyine Facebook market, uguraho utuntu twiza kuri make. Hari n'ikintu usanga umuntu yashyize kuri Facebook market ngo free, icyo ugomba gukora kugenda gusa ukagipikinga up. Ikindi, ibitabo, abanyeshuri no kuri Facebook market ushobora kuhakura ibitabo. Ibitabo birahenda nabyo sinzi ndi kuvuga ko ibintu byose bihenda, enda muraza kunyinubira ngo tuvuga ngo ibintu birahenda, ariko birahenda. Hari igitabo usanga ukabasanga kigura $200 my friend. So iyo ugiye kuri Facebook market usanga wakaguraho $50 cyangwa $60, kandi uwo muntu ukamugabanyisha, ukaba wagura icyo gitabo ugasavinga nyine kuri ku mafaranga uri gukoresha ku ishuri, right? Genda usure ikigo uzigaho mbere yuko ishuri ritangira. Nagari wa munsi wa mbere ugiye ku ishuri aribwo uzaba ugeze ku ishuri ryawe bwa mbere. So genda uhavisitinge, bizagufasha kumenya bus ufata iyo ariyo, uzamenya ngo bitwara igihe kingana gute kugira ngo bus ihagere, utembere umenye aho library iba, umenye aho utuntu twangombwa twose tuba. Nabyo bizagufasha ko ku munsi wa mbere uba ufite stress. Tuvuge ngo niba ishuri ritangira 2:00 za mu gitondo, urumva buri kuzinduka, urwana no gufata bus, urwana no gufata icya, urwana no gufata iki. So ushobora kugenda ugasanga class yawe ya mbere urayimisinze, kandi hano basike barashizeho ama policies yuko umisinze class ya mbere. Hari igihe usanga uwo mwarimu wambwiye ati class ya mbere n'uyimisinga utanabashije kuvuga impamvu wayimisinze, haba hari waitlist ku buryo bashobora kwita bagukuraho iyo space yawe bakayiha uwundi muntu, kubera ko ntabwo wari uhari. So irinde stress, ugende ku ishuri ryawe mbere y'umunsi w'ishuri. Video rero imaze kuba ndende, ndikumva ari ibintu byinshi nafite byo kuvuga, ariko reka tube tuyirekeye aho ngaha. Nureba ino video uri muri Canada, kandi mu by'ukuri urebye ibintu byinshi navuze muri iyi video ntabwo bikora gusa ku bantu baje muri Canada.
iyo ugiye mu gihugu gishyashya akenshi aba ari ngombwa ko ugenda umenya utuntu twinshi mu two navuze. So niba nawe utuye muri Canada cyangwa muri Amerika, sinzi ahantu utuye, nawe ushobora kwandika hasi muri commentaire ugashiraho tips z'ibintu wabonye byagufashije ukigera muri Canada, cyangwa ibyo wifuza ko hagira like ikintu wavuga ati iyo mbimenye, iyo hagira umuntu bimbwira, byandike kugira ngo abandi nabo bazaca mu nzira nk'iyo waciyemo ibe ubabafashije bamenye ibyo bakeneye gukora. Wakoze rero kureba ino video kugeza ku musozo. Mu by'ukuri niba ugejeje hano ni kuvuga ko wayikunze, bivuze ko hari utuntu twinshi wizemo. So ikintu ngusaba gusa ni gukanda like, nanone subscribe niba utari subscribinga, hanyuma sharinga ku bantu bose uzi ko bashaka kuza muri Canada, cyangwa se harimo utuntu ubona ko umugenzi wawe yakwigiramo, nabwo sharinga. Mwakoze rero, naho gutaha. Ciao.